Mbanje kubasuhuza nk'ibisanzwe, mbaha ikaze mwebwe mutagubwa kudukurikirana gatanu ku kandi. Twinjira hano tugiye kunonosora iyi filimi yaciye ibintu bigacika hano ku rubuga rwa YouTube. Ni filime ikunzwe n'abatari bake. Iyi filimi tuvugana aka kanya imajije kwinjiza amafaranga gasaga miliyoni 150 z'amaropi. Ubwo tuyasize mu manyarwanda ni miliyoni 236. Aka kanya iyi filimi niyo ikunzwe ku isi. Ni filimi y'Abahinde yakinyemo abakinnyi bagiye batandukanye, harimo Akshay Kumar ndetse n'abandi bagiye batandukanye babakiniye muri filimi nyinshi cyane. Iyi filimi cyo nabwira cyo abantu bakunda iyi filimi niza ugucika. Ntabwo bari bayisobanura, ariko nibamara kuyisobanura nzahita nyicisha hano live kuri live gatanu. Kandi icyo usabwa ni ugukora subscribe, share, comment, ubundi kanze iyi filimi tuyinonosore. Ubundi iyi filimi yifashe ngute? Iyi filimi yaciye ibintu bigacika. Abahinde bo bamaze kuyishyira ku rubuga rwabo rwa YouTube, ndetse ababwiye ko imajije kwinjiza amafaranga menshi cyane. Iyi filimi bavuga yuko ni filimi iba icyitegererezo muri filimi zose z'Abahinde. Iyi filimi uwo bita Feyi ndetse na Rocky barimo kuyitunganya. Mu minsi ziri imbere baraba bamaze kuyishyira hanze, muzayirebe. Yitwa Oda. Igice cya gatatu kimeze neza cyane, ndetse ni filimi y'abasirikari iri kubica bigacika. Ni filimi ihaye icyitegererezo ku isi, ndetse abakinnyi bo muri Amerika nibo twafataga yuko ari abakinnyi ba mbere. Bicaye bariga, Abahinde aka kanya bahise babashyira ku mwanya wa mbere kubera iyi filime basohoye yaciye ibintu bigacika ku rubuga rwa YouTube, ndetse abantu bagubwa gukurikirana iriya channel bacishaho ibintu by'Abahinde babibonye gatanu ku kandi. Iyi filimi ikintu nayivugaho ni filimi y'icyitegererezo. Nimba udakunda filimi, iyi filimi iragushishikaza kureba filimi zose. Iyi filimi urayireba ukamenya icyo ukuyemo. Cyane cyane abasirikari nibo bayikunze ku isi, ndetse abasirikari iri kubaha icyitegererezo, ikabaha imbaraga zo gukora ndetse no kwiyubahisha. Ikintu nabivugaho kandi, iyi filimi ni filimi nziza cyane yakunzwe n'abatari bake, urubyiruko ndetse buri wese n'ababyeyi. Ndetse iyi filimi ni filimi nziza cyane, nawe ntizagucike. Reka tuyinonosore tuyite filimi. Nkubwiye bakija kuyitegura, iyi filimi yashajije ibintu. Iyi filimi na perezida w'Ubuhinde yabatejeje inkunga y'amafaranga gasaga miliyoni 15 z'amaropi, ni ukuvuga y'amafaranga y'Amahinde. Ubwo tuyasize mu manyarwanda ni miliyoni 5 kugira ngo iyi filimi isohoke. Yasohotse abantu betegereje ari benshi cyane. Iyi filimi yesikura yari ku mwanya wa mbere, ni filimi ya Allu Arjun mwamenye kuri Pushpa. Iyi filimi yesi yikuraho, iyi filimi ihita ku mwanya wa mbere, ndetse yabaye filimi ya mbere ku isi, ndetse yasimbuye iyi filimi bita Background y'Abashinwa. Yesi yikura iyi ngiyi, yasiza ku mwanya wa mbere ku isi. Icyo nakubwira cyo kora subscribe iyi filimi kugira ngo tuzayicisha hano itazagucika. Ni Karema ageze mwe mwabanye mu biganiro bye bya buri munsi. Bye bye.